murwa mwiza horeye hose mu gepfo majyaruguri burasirazuba hagati mu mujyi wa Kigali reka tubabwire ngo umugoroba mwiza tubabwira ngo mugomeze kunogerwa n'ibiganiro bya BTN TV abateguriye aho muherereye hose reka rero tubabwire ko iyi saha tugiye kwakira n'ubundi umuvuzi gakondo waba aho wabuherereye hose afite ikibazo cy'uburwayo afite ikibazo kinyatsi kibiki byose aragenda gusobanurira tuze kubana mu kiganiro kiri buze kumara hafi isaha yose kugira ngo tuze kugenda dusangira ibitekerezo tuganira n'umuvuzi gakondo reka rero aya masaha twakira umuvuzi gakondo tumwifuriza ikaze kuri BTN TV ikaze kuri BTN TV murakoze cyane murakoze n'abakurikirana ibiganiro bya BTN TV nabo turabashimira kandi namwe turabashimira kuba mudutumira kugira ngo dusobanure ibyo bibazo abantu bamwe bagenda badasobanukirwaho bijyanye n'ubuvuzi gakondo ngira ngo rero ndatangira mbibwira amazina yanjye ni Hagati Jean Pierre aba ndi umuvuzi gakondo ukorera mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ahitwa Cezike ku musigiti naho ngaho rwose iyo uhageze kuvuga uti ngiye kwa muganga mundangire kwa muganga kwa Hagati Jean Pierre cyangwa se ukavuga uti mundangire ku mupfumu utuye ahangaha ruguru dore ko ariko abantu bagenda babivuga ariko natwe ntitubyanga cyangwa tubirwanye naho ngaho rwose uhita tubona ntago bigoranye cyane bavuga umuganga cyangwa umupfumu kimwe muri ibi ngibyo byose ngira ngo ni ibyacu kuko ni ukuvura ni ugupfumura nk'uko njya mbivuga ni ukureba ibirimo imbere ni ukwerekwa niko gupfumura abantu bakunze kuvuga n'iryo jambo ntibamenye n'icyo ari cyo bakavuga ati se umupfumu bakumva bagiye bari bujya ahantu habi nimvuga ku mupfumu biragenda gute ko abantu bari bunseke ni biki ariko ugasanga iryo jambo ryo kuvuga ngo bagiye ku mupfumu abantu bararitinya nyamara kujya ahantu berekwa cyangwa se ahantu wenda basenga bakwerekwa bagahanura kuko nabyo no gupfumura no kwerekwa iby'umuntu ugasanga aho barajyayo nta kibazo ariko bagiye kwerekana iby'Imana aho bavuga ko ari iby'Imana niyo mpamvu bajya ku aho ngaho nta kibazo bafite bagiye kwerekwa ntago natwe dukora ibya shitani kandi ngira ngo hari nta n'umuntu wumva yakorera shitani hari ngira ngo niko abantu twese tubifata tunabyumva kuko urumva ni uburyo bwo gufasha abantu twebwe tutizaniye ubu ngubu abantu bashobora kubwira akavuga ati se kuki wowe ukora ibyo bintu by'ubupfumu byagenze gute abandi bajya mu rusengero wowe ugakora ibyo bintu bijyanye no gupfumura no kuragura no kwerekwa no kuvura abantu ukoresheje izindi mbaraga niba ari iz'abakurambere niba ari iz'imandwa ibyo ni ibiki abantu ntibabyumve ariko ngira ngo natwe ibyo dukora ntabwo tubyiha ntabwo tubyiha ahubwo ni ibintu twahawe n'Imana twarazwe n'ababyeyi bacu n'abakurambere bacu ni umuco gakondo turi gusigasira kugira ngo twebwe abakiriho n'abandi bazadukurikira tubashe kumenya ese ibyo bintu by'ubupfumu byaje gute byabayeho gute cyangwa se bikora gute kuko usanga nyine nibyo abantu bahunga cyane bavuga bati twari kujya mu bapfumu twari kujya hehe kandi bwa bupfumu ari ukuragura ari ukwerekwa ari ukuragura ari ukwerekwa noneho cyangwa se ari uguhishurirwa ugasanga batinye abantu kugana iwacu ariko aho abantu bavuga ngo barerekwa mu nsengero cyangwa se mu madini bakavuga bati tugiyeyo rwose nta kibazo si nicyo gusa bamara no kugerayo ngira ngo ndamara n'abantu amatsiko noneho ugasanga bamara kugerayo mu nsengero ashaka kubaza nyine impamvu y'uje angaha uhita ufata ku gacuma kariho amayugi ugafata n'inkono y'itabi bigiye ni ngombwa rwose nkanjye nk'imandwa y'umunyarwanda imandwa y'abanyarwanda ni ngombwa ko mba ngafite ni nk'uko nyine navuze ngo mu madini amwe mu nsengero zimwe baba bafite icyo bita ipendo rimwe nanjye nzarishaka iyo ikirero iyo gifite gutya abantu batangira gutekereza bakavuga bati ni kubera iki ufite iki kintu byatewe n'iki byagenze gute kucyo gifite ni iyihe mpamvu abantu bakabyibaza bakabyoberwa ariko ngira ngo ntago ari ibintu birebire igikoresho cy'abazungu batangiye guhamagara iki ni igikoresho twebwe dukoresha cyakoreshejwe kuva na kera cyakoreshwaga n'imandwa bakoreshaga mu migenzo ya kera imigenzo yo kubatiza imigenzo yo kwaturwa kugira ngo umuntu abe ari imandwa azagire icyo akora cyangwa se ntihagire ibintu bimwegera byaba ibyo bamwoherereza ibyo bamuteza aba ari muzima noneho ni nko gutokesha ibyo ngibyo ni ugutokesha bya bintu by'abarokore twebwe icyo dukora nicyo ndashaka no gusobanura kugira ngo abantu babyumve kuko urasanga abantu bavuga ngo mu rusengero
ngo twirukanye abazimu twirukanye nyabingi twirukanye ibitega twirukanye imiterekero twirukanye ibiri muri uyu muntu imyaku imikoshi inezi ibyo bintu byose bakabivuga none ho ugasanga abantu bamwe bari kubitasi bakabira n'urufuzi bamara kubira urufuzi bakaba basengera bakoresheje kuvuga ngo tura gusengera mu izina rya Yesu gutyo none ho umuntu ngagasa naho yoroherwa yamara koroherwa agataha noneho yamara gutaha ubwo icyo njya mbona nyuma nuko abamaze n'igihe bajya bazi wacu bakavuga bati twari rukanse tujye mu madini turazunguruka tugira ngo tureko twakira ibyo bintu ariko biranga ariko ikibazo nshobora kubaza n'abantu ntari bukubaze wenda n'abandi bazambaza ababyirukana mu bantu bari mu madini cyangwa se bari gusenga babyirukana mu bantu byabageze mu gute kucyo vuga ngo twirukanye abazimu twirukanye intezi basengera wa muntu aho bazimu bagezemo gute iyo nyabingiye mugezemo gute iyo miterekere yamugezemo gute ibyo bintu byose byamugezemo gute ahubwo rero nge nkasanga abakurambere bacu hari ibyo bari bazi ari byo ndi gusigasira aribyo byibi by'imandwa n'imiterekero kuvurisha imandwa kuvurisha imbaraga kuvurisha amagambo noneho twamara kubikora tukabisigasira tukabivurisha abantu bagakira bakabazima niyo mpamvu ushaka abantu bazambaza icyo kibazo cyangwa se bazi kukimbaza abo bazimu iyo miterekero izo mandwa ibyo bitega wowe kukiri ukiri mutoya wenda uri kudukurikirana ibyo bintu kuri wenda wanabibonye abakurambere babikora ababyeyi babikora abasogokuru babikora abasogokuruza bigera muri wowe gute biza gute icyo nicyo abantu batari babasha gusobanukirwa noneho muri kwa kweberwa uburyo bigera mu muntu abantu bakajya kushaka kubikirira mu madini mu nsengero noneho bamara kugerayo bagakomeza biruka nkayo wo bitemereye wo bidakunze bati wowe wongera amasengesho wongera iminsi yo gusenga genda uge mu butayu genda uge hehe ya minsi yawe y'akazi kabaye ibaye mikeya noneho uhubwo ugasanga niho ubaye ugize yanyatsi kwa gukora akazi kawe ntugakoze neza kwa kwita ku byawe ntubyitayeho neza ibigihe cyabo cyose kirangira muri bya bintu byo kujya gusenga wenda noneho kugira ngo ya minsi nimara kuyongera uzasubizwe n'Imana bya bintu bigutere bihagarare ugasanga rero ni ikibazo icyo nicyo turi gukemura dushaka gukemurira abantu uhereye nonaha ndetse n'abandi tumaze kubikemurira kuko barahari benshi cyane batakigira ibyo bibazo kuko itwe gucyo dukora ni iki ngira ngo nicyo wakagombye kumbaza ariko nange ndakibajije twe gucyo dukora nukwicaza izo mandwa zibatera tukazicaza ahantu hamwe nukwicaza ibyo bitega iyo miterekero iyo mitongero ibyo bintu nibyo bashobora kuboherereza biturutse kuri za mandwa biturutse kuri babazimu biturutse kuri ya mitongero wenda bikozwe n'abantu babizi kuko twebwe ikibazo dufite cyane abatoya muri iki gihe dufite ikibazo cy'uko turi kugongwa n'imigani hari umugani uvuga ngo nta rutuguru kuro ngo rusumbize si twebwe rero abakiri batoya dusa naho twakuze dusumba ababyeyi bacu dusumba abasogokuru bacu twumva ko ibyo bakoraga ari ubujiji ari n'ubucucu ibyo bintu badashobora kubijyamo twese tudashobora kubijyamo noneho bya bintu niba binahari koko mu muryango cyangwa se niba hari n'undi ubikora cyangwa se niba bikoherereza abantu bagashaka inzira yo kubikira bakayibura noneho bakumva ko bashobora gukirira muri ya madini muri za nsengero noneho ugasanga basaziyemo umuntu arababara amaguru arababara umutwe ati umutwe ntujyukira aravuga ati umutima wanjye urasimbuka kwa muganga bavuze indwara noneho njya mu kinyarwanda naho nyibirwa ibyo ari byo amabuye arikubita hejuru y'inzu amama bimeze nk'amasaka ibintu byinshi cyane ati ndaribwa amaguru mu mugongo umutwe imisongo iratera noneho akaza kuyoberwa ibimufata ibyo ari byo yageze iwacu rero twebwe tuba muri kwa gupfumura no kuragura no kwerekwa twe turamenya ngo ibi bintu bigutera niko byagenda kose twebwe tubyibonera n'amarozi bakoherereza ni buherano ni imandwa z'umuryango ni igicumbi cy'umuryango twe wowe ugahitamo ntabwo tuguhitishamo ibyo ugomba gukora ugahitishamo tukaguhitishamo ukavuga uti ese ibi bintu byamvaho gute niho abantu bari kugenda bavuga bati njye mfite inyatsi sincuruza ngo ibintu bigende njyewe naheze iwacu nashatse gushaka reka da undi ati ndashaka ibyo byose si urabikora
ibyo byose turabikora kandi inyatsi baba kobwa babuze abagabo bagumiwe byose urabikora sinicyo gusa dukora byinshi hari aho usanga abagabo bagira imyaka 50 40 30 ningahe bakubaka inzu bamara kuyubaka cyangwa se nzashaka umugore agasazira mu bintu bimeze nk'ubusore atari umusore atari n'umugabo ariho usanga abantu bavuga bati umuntu ikibura buryo ugasanga urunaniwe kuba umugabo ananiwe kuba n'umusore byose bikagenda bikamera uko guko ubundi nawe ati nagiye kwa muganga baransuzuma nshaka ibintu by'urubyaro biranga muganga ambwira ko nta kibazo mfite nta gisubizo ndi kubona abo bose iyo bageze iwacu turabireye ibyo tumaze kugira ibyo tubona tukamenya ngo bituruka hana amarozi ni ibiki noneho twebwe tumaze kubibona nta kindi kintu dukora tumubwira uburyo ibyo bintu bishobora guhagarara niba ari ugutera akabura kagatera niba ari kubyara akabyara niba ari gucuruza agacuruza twebwe tukamuha hari icyo abantu bari kuvuga muri iki gihe abantu bari gushaka kugana mu ijuru mu ijuru ariko ijuru barashaka kurijyamo bavuye kuri iyi si bafite ibibazo urajya mu ijuru urara udasinziriye umutwe kurya utaruhuka inyota yarakwisha umwe inzoga zitagira ingano uraryama nijoro kumva urashaka kwikinisha bamwe undi araryama kumva nta mugore akeneye cyangwa se umukobwa ushobora kumwegera kandi amufite ibyo bintu byose bageze iwacu twebwe turabireba tukabibona iyo tumaze kubibona rero turabavura abantu benshi barahageze bamaze gukira ndabona icupa ririmo umusaraba ndabona inkongoro ndabona amacupa y'irwagwa ndabona ibintu byinshi cyane biriya nibyo ukoresha biriya ni ibikoresho twifashisha bisa naho ari bishyashya mu maso y'abari kubibona ariko ntago ari bishyashya kuko na kera ibi ngibi byari bihari nibyo basokuruza bacu bifashishaga hatari hazi ubuvuzi bwa kizungu buteye imbere noneho ngo butwangirize uyu muco gakondo wo gukoresha ibimera cyangwa se na biriya bindi muri kubona hari amayoga se nayo abakurambere nayunywa wowe ku giti cyawe ari amayoga n'ibwoko ki ari amayoga biba ngombwa ko tugomba kuba tuyafite ari amayoga ntagomba kubabura agomba kuba hari ntagomba kubura kuko nayo kwifashisha hari igihe biba ngombwa tugasanga umuntu afite ibyo bibazo ndi kuvuga ibyo navugaga by'intezi by'inyatsi by'imandwa by'ibitega by'imiterekero noneho twe tugakora iki tukaba twagutuma n'iriya nzoga kugira ngo tugukureho bya bintu bikuriho niba dushaka gutereka igicumbi cyawe tugashaka gutereka imandwa zawe tugashaka gutereka abazimu bagutera kugira ngo bicare ahantu hamwe bere kukuzungurukaho biriya byose turabyifashisha muri kubonamo muraza kubonamo n'impo mubone n'iki ngira ngo nta n'ibintu bisanzwe nta n'igiteye ubwoba kirimo kandi tubifashisha abantu bagakira bakagira none se abarokorera bo bazamo batewe na sekibi cyangwa ngo abarokore turababona benshi ntabwo ari abarokore gusa iyo tugiye kuvuga abarokore hari igihe tuba dusa n'abagiye kwibanda ku idini rimwe ariko abantu basengera mu madini barazi iwacu byabayobeye kandi noneho ugasanga haje abadiyakoni ugasanga haje abigisha bari kwishakira amahoro bari kwishakira umugisha ariko baza bihishe bucece arakubwira ati ndashaka kuza nta muntu ndeba ndashaka kuza nta muntu ndeba noneho akaza natwe tukamurebera bya bindi byiwe hari igihe baba barabimubwiye natwe tukabimubwira noneho tukagira icyo tumufasha icyo gihe rero babandi batoya babagana ya madini baba bafite ubwoba bwo kuvuga ngo ese ngo ngiye ni ngo ninjye muri ariya madini nako ngo ninjye kuri uriya muvuzi gakondo uriya mupfumu bati bari bumboni ugasanga bibaye ikibazo ni nayo mpamvu nkiri aho ngaho abantu bajya mu madini bakajya gushima imana bakavuga ati njyewe nakize ibi nakize umutwe nakize ibintu bimeze bityo ariko bakagira ubwoba bwo kuba bavuga bati reka tujye gushima kuri televiziyo tujye gushima hehe dushime ko uyu muvuzi gakondo yatuvuye uyu mupfumu yatuvuye tukagira ubuzima tukagira kwishima tukagira gucuruza tukagira gutera imbere ibyo abantu barabitinya ni nayo mpamvu ushobora kuvuga uti reka mbaze nk'abaturanyi batuye ahangaha aho nkorera cyangwa se abandi bantu akakubwira ati ntuhamere atureba ukuntu ugaragaza ijwi gusa atagira umbona nyamara mu idini ajyamo akagaragara kuri televiziyo akavuga ati nkamera ahubwo vuba ari gusimba wowe niba warakize kuko mwakize muri benshi ko atari bakeya kuko ni byinshi dukora kandi ibyo byinshi dukora ntabwo tubyikora ngo tubyifashe ahubwo byamaze kudufasha tubifasha n'abandi bantu kuki ugira ubwoba ko abantu bakubona ushima imana ugashima imana ugahamagara kuvuga uti ngewe narakize baramvuye ntabwo nahingaga sinabashaka kugenda umutwe amatwi yanjye yavagamo amashyira none amatwi yanjye barakora nta kibazo nuko
aho bose bakagombye kugaragara bakavuga bati twe turashimira imana imana yadufashije binyuze muri uyu muvuzi gakondo none si iyo tabi yawe iyo nkono y'itabi yuyifiteyo telefone ariko niba kizera kuri screen uraza kuyikira muri silencier kugira ngo uze kugenda n'abantu batangiye kumbwira ngo bakwandikiye ntuzabahende ntago tuzabahende ntuzabahende ubwo rero iyo nkono y'itabi yo ni ikishushanye yuyifite abapfumu mugomba kuba mufite inkono y'itabi inkono y'itabi usibye ko mwakagombye kuyicana nkanayicana rwose ikaka nkana tumura ariko biba ngombwa ko wubahiriza uburenganzira bw'undi muntu hano ni muri sale mukoreramo kabisa ushaka kuvuga uti uranyica itabi ariko hariya nyine harya bahita ngo icyariye mamuri hariya iwacu mu gicumbi hariya iwacu mu mandwa hariya iwacu mu kazi nta kibazo mu mandwa ritumura nta kibazo ariko nabwo ntabwo tuba twemereye kuritumura abantu barimo bivuza kuko ntago ibyo ntibyaba byemewe kuko niba twemera kurikoresha ku mubiri wacu cyangwa se mu mandwa zacu ntago wa muntu utarinywa wa wundi n'abandi nakubwiraga b'abanyamadini b'abandi b'abanyamasengesho baze tubatumuriraho rya tabi bibi bindi bindi ntago ugomba kubangamira uburenganzira bwawe ntago dushobora kubikora rwose se ufite itumanaho ebyiri burya zimwe ari guhamagara izindi bari kwandikiraho mesaje oya iyi ngiyi niyo nkoresha mu kazi niyiri hariya niyo iri hariya niyiri hariya ubwo abadukurikiye baraza guhamagara kuri ya telefone bagira icyo bakubaza bagira wenda impano bagenda bakubaza kuko abenshi bakeneye kwivuza ariko bakaza bucece yaje bucece agusaba kumugirira ibanga oya ntago ari ngombwa kansaba kumugirira ibanga niyo yaza habona cyangwa se akaza bucece ngira ngo mu buvuzi gakondo cyangwa se n'ubwa kizungu tuba tugomba kugira ibanga ntabwo ugomba kuvuga uti ntuze namuvuye iyi ndwara uyu wo navuye n'uyu yitwa uyu akorera aho ya ntabwo tubyemera ntabwo tubyemera rwose kugana iwacu nta kibazo abantu benshi barahagana ariko si ngombwa ko abantu bose bamenya ubugizi iwacu hari abaruzi rero batega abantu ibintu by'amahembe ibintu by'ibiki ibintu byo kutabyara ibintu by'ibiki nabyo murabikora ibyo bintu navuga ngo abantu barabitegwa bakabiroga cyangwa batangira kwitaba ariko abo bantu nta kibazo barabitegwa bakanabirogwa ariko ntabwo navuga ngo abo bantu bakora ibyo cyangwa batangira kwitaba abantu ndabita batangiye guhamagara nta kibazo ndangize ndagira ngo ndavuga ngo wenda abantu barabikorwa bagira gute ariko twebwe ntabwo ibyo tubikora impamvu tutabikora kuko ngiye ndi kuvuga ngo abahise niba ari ukuvura ari ugufasha abantu gukira ibibazo bafite kubatega ibyo bintu by'ibitegano kubuhiriza amahembe ibyo bintu by'amarozi ese ubwo byaba ari ubuvuzi cyangwa se ni ukuroga ntabwo dushaka kuroga rero kuko nibyo turi kubwira n'abantu badukurikiye hano bamenye ko tudashaka kuroga ahubwo dushaka kuvura noneho nibyo abantu bamwe baza batubaza binyuranye nibyo dukora umuntu akaza akakubwira ati ntabwo ubantu ugera uyu muntu hese ntiwankorera kino kuri uyu muntu ibyo rero ntabwo tubyemera ko ari ibintu byiza ahubwo tubifata ko ari ubugome uwo muntu ntabwo aba ari umuvuzi ahubwo uwo muntu aba ari umurozi kuba rero abantu baba barozi ntabwo twebwe twabyikira ahubwo dushaka kuvura abantu bafite bya bibazo byananiranye noneho twamara kubavura telefone ngiyi ifata iwawe nayitaba ngo yitabe nta kibazo kanyitabe bitiyenalo yego mwiriwe neza kuri iki kiganiro cyacu yego umupfumu kabisa arakumva cyane turabumva yego yego ubukwe bugiye gusubukurwa kuko neza kuko wa mukobwa nta muntu yongeye kugera gushaka
Mufumarashoboye Waragiye gusenga warapfukamye waragiye no nakanyarira wapi wapi Murakoze cyane ka twakira abandi twumve Bitye nalo Halo Bitye nalo Halo Aha ndabona ku murongo hari abantu benshi bari kubyigana Uyu ndabona message nazo zatangiye kuzamo turaza kugenda dukomeza tuganira ariko ndabona na telefone yacu irafunguye nta kibazo gumuraza kuyemagara katwumve no nyunguyu ingwa ari guhamagara ku telefone yanjye ariko mwaza guhamagara kuri iriya iri hariya hejuru kugira ngo tuze kugenda tuyobora ikiganiro neza kugira ngo tutaza kugenda dusitasita impamvu tutwazanye n'abaganga nk'aba ngaba hari abemera imana hari abemera bavuze gakondo hari abemera abapfumu hari abemera abantu batandukanye burya no kuri televiziyo n'impamvu duhindura ibiganiro tukavuga tereka dutumira umupfumu nka Sarongo dutumira umupfumu nk'uyu nguyu mugende mwihitiramo mupfumu hano hari umuntu maze gutanga ubuhamya ariko hari abandi nabonye watuzaniye kudushusho dutandukanye tubwira ati jyewe rwose naravuwe mvurwa na mupfumu reka dusabe pasi kubanga mw'ibyuma abanza tuzamuritswe dushusho tuze kugenda twakira na telefone zitandukanye kugira ngo tuze tugenda kuko hari abantu bateka imitwe murakaza kuri televiziyo anga akavuga ati njyewe nje guteka imitwe nje kugira gute kugira ngo nshake abantu benshi cyane bajye banyubuka ariko adashoboye ariko we turi kubona abantu batangiye guhamagara bari mu ntara zitandukanye bavuga ati umuganga arashoboye umuganga arashoboye reka rero pasi abanza duhe two dushusho twara turebe gatoya tuze kugaruka twitaba telefone zitandukanye siyo byiza nta kibazo rwose Nitaba Muriki Jean Claude nanjye nk'abandi umuntu uyu mugabo yigeze gufasha yaramfashije cyane mu buryo bushoboka bwose njyewe byari byagenze gute wowe njyewe nari mfite ikibazo nkajya mura mbega numva nta mahoro mfite nari umuntu wari ufite urugo ariko akambwira ati wowe gihumura rwose nzabigukorera nguhe ikintu kizakumara agahinda nuko ubwo arambwira ati ngwino nkuvure amumuti neza rwose nari narabuze amahoro yo gutuza ariko arambwira ati ngwino ndaguha umuti nkuvure kandi nta kibazo uzongera kugira uko kudatuza kwa rubi uko kudatuza kwari gushingiye kubwo umugore twari dufitanye n'abana none umugore nyine akajya antesa bya hatari mbega nkicara numva mfite ikibazo numva ariwe niyumvamo gusa numva nta wundi muntu nabasha kwiyumvamo umugabo arambwira ati wowe uri umugabo mugenzi wanjye kandi hari abantu ntibapfa abandi ngwino ngenda bigukemurira ngeze amahirwe rwose arabinkorera ubu naratuje nta kibazo ibyo nkora byose mbikora nk'umuntu w'umugabo kandi wagiriwe n'inama n'uyu mugabo bivuze ngo wari ufite urukundo rwinshi se wenda ku mugore wawe akaba ari cyo yakoze yararugabanyije rwari rwinshi cyane rwari rwinshi numva nyine ntamureka ariko nyine ubu bikaba nyine najye mu kugira bikaba nyine nk'ubushuko kuko ntago wajya gukunda umuntu utagukunda gukomeza umwiruka inyuma none se ntago mwabanaga ntago twabanaga twari twaratandukanye wowe ukamukunda cyane mukunda cyane kuki se utamukunda ngo umuzane mu rugo mu bana niwe hari impamvu nyine impamvu nizo zatumye we yari ifite undi mugabo ku ruhande wowe ukamukunda cyane mukunda cyane kuko twari twanabyaranye abana babiri ubwo nyine ntiyabashije kumpa agaciro nk'umugabo tubyaranye kabiri niko kujya kunsuzugura nyine ansuzuguza uwo mugabo nanjye kubyakira byarangoye ngize amahirwe nganira n'uyu muvandimwe rero arambwira ati rwose ndabigukorera yarabinkorera ubu naratuje nta kibazo mfite ahubwo ndamushimira cyane ubu wakunze abandi rero nawe oya abandi ndakunda kuko nabashije kwihangana ndavuga nti nzaba nzendera abana banjye bakure kuko baracyari abana bato umwana umwe agiye kuzuza imyaka itandatu undi afite imyaka
itatu n'igice hari itatu n'igice ubwo rero naravuze nti kambanze ko mbere yo kwiruka muri byinshi kambanze nirerera abana nabo bakure aka itandatu unda afite imyaka itatu n'igice hari itatu n'igice ubwo rero naravuze nti kambanze ko mbere yo kwiruka muri byinshi kambanze nirerera abana nabo bakure niba mara gukura wenda nanye nzafata ikindi cyemezo nk'umuntu w'umugabo anone uramushimira uti yaramfashije ndamushimiye kuko yaramfashije n'izi sa rwose ndacyamushimira imuti yampaye ndamushimira kuko yarakoze yangiriye inama rwose ndatuje nta ndumva nta n'ikibazo nkifite muri njye cyo kwirwa nirukanka inyuma y'umuntu kuko ibyo nkora mbikora mfasha abana ariko we rwose kuri gahunda ze nambwiye nti ngaho ukomeza gahunda zawe iyo wamukundaga se waramusabaga mu akaguha ibintu iyo namukundaga nagendaga nkasara nkatera urugo rwe urumva nkamubuza amahoro kandi yibereye no mu rugo ugasanga nanjye wenda ndanahakomerekeye ariko ndashima umugabo kuko yamuramvuye ntago bikimbaho nta kibazo wigeze ugira mbere y'uko mukundana se ngo wenda ube waramuteje nk'ibibazo cyangwa nawe ubyiteze usanga wenda baranagufunze n'iki byose baramfunze ijoro rimwe ndaramo ariko bwakeye mu gitondo nyine kubera bitewe n'ukuntu nawe nakomeretse umugabo yankomerekeje barambwiye ati ngaho reka tukureke ujye kwivuza ariko ntuzagaruke gutera urugo rw'undi muntu nubwo nabonanye n'uyu mugabo bitewe n'uko nawe nameze nawe nabyimbaganye mu maso hose umugabo araza rwose aramvura numva ndakize numva no kongera kumutekereza ibyo nkora byose mbikora niba ari amafaranga abana bakeneye niba ari izo nkweto njyohereza kuri telefoni namuhaye amahoro kubera ko umugabo musaza yarabikoze hanyuma ni iki wabwira abandi badukurikiye bafite ibibazo nk'ibyawe gusa abadukurikiye bagifite ibyo bibazo nanjye ndabashishikariza kuko uyu ni umuganga kandi udasubirwaho abamuspinga rero sinzi icyo bagenderaho kuko njyewe ibyo mvuga ni ibintu byambayeho gutya amaso ku maso nahoraga ngira ibikomere mu maso yanjye hari mbyimbaganye ariko byaterwaga n'ubwo buyobe nyine nabaga nagiyemo njya gutekereza abagore uwo mugore utankunda narangiza nkagenda nkakomeretswa nkahindurwa isura ariko umuvandimwe yarambwiye ati ngwino wowe ngenda gufasha rwose wenda ibihembo uzanyiture nyuma ubwo rero nkaba nshishikariza n'abandi bafite ibibazo nk'ibi byanjye nabo bakagana umuganga wacu kuko umuganga twemera murakoze namwe assalamu alaikum alaikum salam ndabona uri umusilamu witande umusilamu uratubwira amazina yawe nitwa mahoro onosiyata izina ry'idini ni sayidati sayidati tumusanze ahantu bita sezike sezike ariko ahantu ni mu mujyi nari naje gusura umuvuzi gakondo hariya hepfo bari barambwiye ati hari umuvuzi ukoraho rikaka arabanze kunganiriza ariko wowe ngo yagukoreye ibintu rwose utabura gutangariza abadukurikiye uramuzi niba uri umuvuzi gakondo niba umuzi ninde se kuko nibyo batubwira nanjye uwo muvuzi ndamuzi ariko namumenye kuko yamvuye nagize uburwayi bw'umutwe bumfata mu mwaka wa 2016 ndarwara njya kwivuza ahantu hose njya no muri sikaneri bakabura uburwayi kuko numvaga ibintu bintondagira mu mutwe ibindi bigahonda umutwe ugashyuha umubiri wose nkashaka no gusara bigeze hagati nkajya njya mu nzu ngiye nkakuramo imyenda gusa kugira ngo numve ko ubushyuhe bwagabanuka ukajya mu nzu ukambura kubera wumva umubiri wose washyushye numvaga nshyushye kandi nkaniyogoshesha iteka buri cyumweru nkahora niyogoshesha n'urwembe kugira ngo nze kubona uko nshyira umutwe mu mazi numve ko nakumva ubukonje ariko bikanga wiyamburaga ubusa umuntu w'umubyeyi kubera none kubera uburwayi nari mfite kuko numvagamo ibintu bintondagira umutwe ugashyuha nkumva ibindi bibyina noneho igihe ndi mu rugo hejuru y'inzu hakazaho ibintu bigenda nkumva bigwa nk'imvura ariko sinyibona noneho ubwo muri uko kwivuza hose mu kizungu ndivuza biranga ngeze aho ubwo biba ngombwa ko mva mu rugo ubundi ngewe ntago nari nsanzwe mba inaha i Kigali umugabo wanjye niwe wahabaga noneho biba ngombwa ko mva mu cyaro nza hano kugira ngo abone uko amvuza
none kwa kundi umuntu ababona ikibazo ufite kuko abantu bose babonaga niyogoshesha bo bakumva ko wenda nfunguwe hakaba bambajije nkabwira ikibazo nahuye nacyo umuturage wa hano Sezike niwe wambwiye ati wakwegeye uriya mugabo ucuruza hepfo yawe kwavura nanjye nkanumvaga kwavura ariko simbyemere nkabako si umuntu ko mbona bafite isuku kandi abonzi bavura batamera gutya bare kubwiraga ati no muvuzi gakondo ugeze utumura no kubona nta mwanda uravuga ati je nabonaga nta mwanda afite noneho nkabona yambara ibintu by'umweru kandi menyereye ko abavuzi gakondo babambaye ibintu bibi kwa kwaho nazengurutse hose ngena nivuza nta muvuzi gakondo nari narabonye umeze gutya nuko ndagenda mutekereza ikibazo ubwo urumva nafashwe 2010 tsara decimas hanyuma tugusanze hano kwa muganga rwaje kwakora iki cyane nawe kwivuza umaze igihe kingana iki warahivurije nawe maze amezi abiri nicyo wari urwaye kwikinisha ya ngosa nkutubwira kuntu byagenze se warakize uracyabikora tubwire hari urubyiruko rwinshi muri iminsi bibase byararangiye rwose nafite ikibazo cyo kwikinisha birarangira ubu rwose nta kibazo ngiye mfite ntarive tubwire kuntu nyine byagenze niki yakoze muganga ikintu yakoze ni kimwe yampaye umuti arambura nta kibazo rwose ubu rwose nta kibazo ngiye mfite ikibazo cyari cyarambase nta kibazo rwose ingaruka byakugizeho ntayo rwose nta kibazo ahubwo ikibazo wenda naba narageze nyuma yaho nuko narongoye cyane umugore no agatuma njye nitaye Imana ngo byagenze bite ni ukuvuga ngo muri makeya yampaye umuti bituma ndongora cyane kandi narongoraga amasaha iminota ibiri birangije ubu uri kurongora ingahe aho umugore agiye kuzitahira agiye kuzagenda mbese urumva byo bitazagira ingaruka nyine niba umurongora cyane urumva bitazamujyaho ingaruka oya ntago nta ngaruka yaba kubera yuko twebwe nta kibazo iyo igihe kigeze akavuga ati mbabarira mpita mwihorera niyo naba ntarangije mpita mwihorera mbese ubungubu mbere se bo ngaho duhe urugero tugereranyirize mbere ni ukuvuga ngo njyewe nayishyiragamo gusa bigahita birangira ubungubu byabaye aho nkubwira ko agiye kuzitahira rwose natahe ntabwo uzabuhombye ntago yataha ahubwo uno muganga ni wuce akora umuti ndagapfusha inkumi nkuko ni wuce kabisa agasore kari kokereje ngo agiye kuzitahira ubwa ngo ugiye gutanga umuti utuma abantu bitahira nawe se utanga burya wo gutera akabariro umuti wo gutera akabariro imiti yo gutera akabariro turayifite urayifite ahubwo ku buryo buba butandukanye kuko abantu babiterwa n'ibintu byinshi nibyo nahoze mvuga kare hari ababiterwa n'amarozi kuko hari abavuga bati njyewe baramfatiriye nateraga akabariro neza noneho ngiye ku ruhande ntongiye gutera akabariro biranga ngo baraza tukareba se nibyo koko muri bwa bushishozi dufite muri za mpano zifite zo kupfumura zo kuragura zo kwerekwa tukamenya ngo koko uwo muntu baramutwaye ubwo bugabo cyangwa se wenda ni igice cy'ubwonko gishinzwe imibonano mpuzabitsina gishobora kuba gifite intege nkeya cyangwa se byaturutse ku ngaruka wenda zo kwikinisha ni mu buryo bwo butandukanye ariko abo bose rwose turabafasha kandi bikagenda neza reka twakire umuntu hano kuri mikoro zacu bitiye nalo halo kutavuga zamura ijwi ryawe yego tekerezo cyawe uwo mugabo yarakuvuye cyane bishatse kuvuga iki
Telefone yawe iri gucikagurika. Ubwo ni ikibazo cy'amarezo naje kuvuga. Bibanjanye kuri uwo mugabo. Yego. Banziritse. Bakuziritse wari wabaye iki? Sanga niyo nari na kibazo cyo gusara. Nuko mugabo arambura amashyira uwo muntu nari kibazo cyo. Ntabwo usuri umukirisitu ntabwo bagutinze mu idini. Nta kindi kintu urakoze cyane katwumve n'uyu kabisa bitiye nalo halo yagiye hariya ngo uratanga umuti kabisa ibintu bikagenda neza ibyo turabikora wumvishe nkuriya mugabo aravuga ati najyaga mu rugo rw'abandi nkateza umutekano mukeya ati nkakurutirwayo nari nashakanye n'umudamu katwumve n'uyu nguyu bitiye nalo Yego. Yego Clementine uherereye he? Gicumbi. Gicumbi nawe barakuvuye muganga arakuvuye? Muganga arakuvuye wa bitanze zafiye. Ndwara urwaye iki? Nari ndwaye ibintu by'ibisazi nabaga hanze nkabakusa. Ese ntabwo najyaga ndara mu nzu. Ndwararaga ugenda imisozi yose? Ukajya no mu birunga kabisa yakuvuje yakuvuye ati tanga ubuhamya bw'ubujya kuvuye yakuvurishije iki njyewe ukuntu yambuye yampaye umuti arandasaga undi arahumba nkawinukiriza ibintu narebaga byose biragenda sinongera kubibona yego urakoze cyane Abishute ndumva abantu hari gutangira ubuhamya cyane ushobora kubuvura cyane wa mugani kuri ya gutera akabariro na baravuga ati umugore agiye kuzigendera kubera gutera akabariro cyane ubushobozi twarabuzanye ubushobozi murabufite twarabuzanye twabushakiye hano mu Rwanda ubundi tumushakira hanze y'imbibi z'u Rwanda mu bindi bihugu kugira ngo dufashe abantu ibyo bintu bananiwe kumenya bananiwe gukira bayoboye ibyo ari byo ubwo burwayi bubaheza hasi bubabuza amahoro bubabuza gusinzira ngira ngo twebwe dufashije umuntu dufata nk'aho tumuhaye ijuru ryo kuri iyi si kuko abantu tubaha gusinzira gutuza kwishima kuruhuka kunezerwa uko gutera akabariro kubana nabo babana neza niba ari umudamu niba ari umugabo kuko tugira byinshi dukora kuko hari umuntu uvuga ati hari bampaye inzaratsi cyangwa se banyibaburiyeho ibintu nk'ibyo ngibyo bijyanye n'urukundo cyangwa se umuntu ugasanga avuga ati ndirukanka ku muntu ngewe iyo ntamubonye sinsinzira singira amahoro barandoze mfite ikibazo gikomeye abo bose rero baraza iyo bamaze kugera iwacu muri bwa bushobozi dufite muri kwa kwerekwa muri kwa kuragura hanyuma tukabafasha abo batera akabariro bimeze nko kubipa babyita kubipa cyangwa se ugasanga ni nko gutera akabariro nk'inkoko ugasanga umuntu ntarenze iminota ibiri itatu noneho kandi umugore arageze aho ashaka kumva ari sawa sawa noneho byaba birangiye ya minota afite itatu yo gutera akabariro ye yabirangiye ugasanga umudamu aramubwiye ati cyangwa se umukunzi ati komeza mugabo ati byarangiye kare data ntagushobora kongera ugasanga rero nicyo kibazo abantu bagomba no kwitaho cyane ugasanga wowe ukemuye ikibazo cyawe uri umugabo ariko ntukemuye icyaba mudamu wawe icyaba mukunzi wawe noneho ugasanga hajemo bya bindi bimeze nk'amakimbirane waza mugura utihindukira wenda akabyanga kubera aravuga ati nunyegera ukankoraho ukagira icyo ukora uransiga mbabaye n'ubundi mpora mbabaye ni ibintu bimeze nko kunyinisha nk'abana nuko ariko si abagabo bonyine bagira icyo kibazo kuko n'abadamu nabo bajya batugeraho bakavuga ati ngewe singira amavangingo se byatewe n'iki cyangwa se sinzi ikibazo mfite sinumva nshaka n'umugabo usibye ko mutunze mu nzu umugabo wanjye numva mukunze numva atajya hanze numva atanca inyuma ariko no kugira ngo byibuze ankureho simbishaka ndashaka kuryama nigunze gusa ntihagire umuntu uhoraho n'umugabo wanjye ntagira hajya ibyo bibazo rero ntabwo bigira abagabo gusa n'abadamu nabo barabigira ahubwo aho bitandukanira ni uko abagabo bibasaba ko bafata umurego bakagira imbaraga bakaza kugira uburyo bakoresha bw'imbaraga nyine bakaba bakomeye abadamu bakaba bibereye kuriya wenda waza no kumukinira wenda atanabyumva bikaza
bikakugira ukaba bigerageza bigakunda ukavuga uti byanze narushye na nagize ibibazo mu buryo ndi kubikora simeze neza umudamu wanjye si mwiza ameze nabi ibyo bibazo abadamu nabo barabigira ugasanga nabo barifite bafite ibyo bibazo bimeze nk'uburemba ibyo bibazo bimeze nk'amarozi ibyo bibazo byo mu mutwe mu gice cy'umwanya cyangwa se cy'ubwonko bushinzwe imuntu mpuza bitsina nabo bakumva kuza tukabafasha kuko si ibyo dukora gusa dukora byinshi iyo tumaze kugira ibyo tubona rwose turabafasha bikagenda neza ngira ngo iwacu ni karibu nibaze tuzabafasha harya mukorera he mukorera kugira ngo abakurikiye BTN TV noneho ni nimero niyo yamupfumiriya niyo rwose iriya niyo yamupfumu aho dukorera ni mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ngira ngo ni mu Rwanda iwacu nubwo dukorana n'abandi bantu b'abanyamahanga nabo bagira ibyo baduha cyangwa se bagira ibyo dukenera kwifashisha ngira ngo bimwe babibonye birimo nk'impu impu z'inzoka n'ibindi nabyo biravura ntabwo twabasha kubibona n'ahanga kuko iwacu ngira ngo ibijyanye n'amashyamba ibijyanye n'ayo mapariki ntabwo dubasha kugeramo ariko muri ibyo bihugu bindi tugira ibyo dukuramo noneho tukabyifashisha ngira ngo rero abashaka kutugana ntago bashobora kutubura kuko nomero zacu zira ziri hariya ziba kuri WhatsApp zihoraho igihe cyose waduhamagarira igihe cyose wadukenerera waduhamagara ukatubona noneho ushobora kutwandikira kuri WhatsApp kuri nomero kuri WhatsApp ikindi kigeretseho cya kabiri dushobora no gusuzuma umuntu utamwegereye kuko twebwe dufite kwa kwerekwa dufite kwa kuragura cyangwa se kwa gupfumura utwohereza ifoto yawe noneho mara kutwohereza ifoto yawe cyangwa se ifoto y'umurwayi hanyuma tukareba ikibazo afite ukizi cyangwa se urakizi cyangwa se ukiziho bukeya niho cya kibazo tukamara kukibona tukakubwira uburyo dushobora kumuvura tutamwegereye aho ngaho abaherereye ku mazina ye kuri ya foto yiwe nabo dufatanyije hanyuma tugakoresha za mbaraga tuvuga z'imandwa z'igicumbi umuntu akaba muzima nk'uko njya numva ngo mu madini bavuga ngo basengeye umuntu ari kuri barakira ariko batugereho batubwira ko bitakunze neza ntibazi iwacu rero nibahagere baze tubafashe nta kibazo rwose yego ndabona amasaha yacu ari kugenda ariko hari umuntu tubaje ati se BTN alo muraho neza ni Kalisa ngoma ngoma bite kuri iki kiganiro cyacu ndabonye ndi gucisha ikiganiro ndavuga ngo ntabwo nanjye kumumagare ngushimire uburwayi bwarakize barakoze uburwayi bwarakize wavurwaga n'uyu muganga urakoze cyane aha hari icyo tubwiye cy'uburyo kimuntu ashobora kohereza ifoto noneho ukamuvura uri online none se akwishyura gute byaroroshye ntabwo bigoye cyane kutwishyura iwacu ngira ngo ibiciro twabishyize hasi bimeze nka promosiyo no kugira ngo tubashe gufasha abantu bose muri ibyo bibazo abantu baba batazi ni ukuvuga ngo gusuzuma ni ibihumbi 500 yego ugeze iwacu cyangwa se utahageze uri kure ushaka kugira ngo tukurebere ibyo bibazo byawe gusuzuma ni ibihumbi 500 noneho ifoto yawe wifotoye cyangwa se kuri video call twebwe turareba turapfumuramo imbere mu mubiri mu mutwe mu buzima bwawe mu mikorere yawe mu miryamire yawe uko umeze uko urugo rwawe rumeze uko abana bawe bameze ibigutera mu rugo cyangwa se niba ufite amahoro niba ukora ntibigende iyo tumaze kubibona rero tuba dushobora no kugufashiriza aho ngaho kuri iyo video koro ugakira ukagira ubuzima ni benshi twamaze kubafasha ngira ngo nk'uko bamwe hamagara bashima hari ngira ngo n'abandi nabo bazagerageze bahamagara ari benshi kuko twafashije benshi sinzi impamvu mutinya mwere gutinya kuko nk'uko mujya gushima mu rusengero mukavuga umutinge Imana yaramfashije ndatanga amaturo y'ishimwe ndagira gute namwe BTN alo yego uwo muvuzi afite umuntu agufitiye amafaranga yaranze kukwishyura yakiriye nawe agufasha bari kukubaza ibyo ngibyo ngira ngo nabyo byashoboka ariko ni muri bwa buryo tuvuga bumeze nko kuroga kandi mu buryo bwo kugufasha ubundi wakagombye kunyura mu nzego z'ubuyobozi no mu nkiko wa muntu noneho inzego zikamukurikirana akakwishyura umufitanye amasezerano cyangwa ibindi bintu ariko ibyo nabyo mushaka kugira ngo mubitubaze tuzagire icyo tubibafashaho ubwo muri make mushaka ko twamera nk'abakora uburozi wa muntu aharyamye ntasinzire ntarye ntagire amahoro cyangwa se akaremba akazabona kubwishyura ngira ngo rero ibyo si ukuvura ahubwo ni ukuroga kandi ngira ngo nibyo turi kurwanya ahubwo turi gushaka gufasha abantu ngira ngo hari turagushubije arakoze cyane tuzamugana Daniel Icumbi urakoze Dani
Ayi urakoze cyane. Umva ko wa mugani abantu banze kubeshya ko hari umuntu ari abantu banyenda bavuga ko burya ngo ushobora kugaruza amafaranga y'umuntu ariko we uravuze ati ibyo ngibyo nokuroga ntago mbyemerewe nokuroga. Mu pfumuro ndabona iminota baduhaye idushiranye nagira ngo uvuge ijambo rimwe rya nyuma kugira ngo urabona ko bari kutubwira ati iminota yarangiye. Mwakoze cyane mwakoze. Ubibutse na nimero yawe kugira ngo bajye baguhamagara. Mwakoze cyane kudutumira hano kuri televiziyo BTN. Ngira ngo n'ubutaha ni habari ibibazo by'amatsiko abantu bashaka kuba bafite badasobanukiwe bashaka kumenya. Muzadutumire tuzaza rwose turahari uyu mwanya tuzawubaha. Ngira ngo rero abashaka kutugana inomero yacu irahari ni iriya ngira ngo ni 07 umunani icyenda gatatu iminani ibiri rimwe icyenda gatanu. Iyo nomero ikaba iri kuri no kuri WhatsApp uratwandikira ikibazo cyawe ufite cyangwa se utakizi tukaba twagusuzumira no kuri telefone waba uri hafi waba uri kure birashoboka. Ngira ngo rero aho dukora aho twahababwiye ni muri Kigali Nyamirambo ahitwa Sezike ku musigiti. Iyo ubajije umuntu w'umotari cyangwa se n'abandi bantu bakora ibintu bijyanye no gutwara abantu ukabwira uti ndashaka kugera ku musigiti wa Sezike baraza bakakugeza abo ntushobora kuhayobera. Noneho icyo nabwira abatugana rero nababwira ngo abashaka kutugana n'abatugana abo twafashije bagakira n'abandi bafite ibyo bibazo badasobanukiwe bazi ngo bituruka hehe n'amarozi twarivuje twarazungurutse abavuzi baturiye amafaranga kupfuma turiye amafaranga twatanze amafaranga mu kizungu batunyuza mu byuma barasuzuma uburwayi burabura ngira ngo ubu bose bazaze batugane tuzabafasha kuko ni byinshi abantu bafite kuvuga ngo narandwara umutwe udakira umutima urasimbuka kwa muganga ntibawubona ese urwanyi ufite ni uburemba ndajya gutera akabariro nk'uko ari mwabyumvise nabyo bikanga abandi nabo bati mfite ikintu kizenguruka mu nda kimeze nk'umwana noneho kigakurura ku buryo numva santima zaragiye kikanca umugongo ati mbese kimeze nk'aho hari ikintu cyoka ntunze mu nda noneho bashatse ibyo ari byo bajya kwa muganga ngo ni ama infegisiyo ngo ni imyanda ni indwara zijya gusa naho zandurira mu myanya y'ibanga abantu bagiye bivuza ahantu henshi bikanga gukira ariko iwacu izo zose n'izindi tutavuze zaba izo z'abazimu iz'imiterekero iz'imandwa iz'abarozi cyangwa se iz'ibitegano cyangwa se n'imyuka mibi abantu bashobora kohererezwa bazagira iwacu rwose tuzabafasha. Ngira ngo ni karibu iriya nomero yacu nibaduhamagaraho tuvuye mu kiganiro turaza kubitaba. Ngira ngo abaduhamagaye ni benshi kuri telefoni ntabwo twabonye uburyo bwo kubitaba n'ubu ndabona bagihamagara ariko ngira ngo hari uvuze ko iminota yashize iminota yagiye ndabona bari kutubwira ngo dusohoke ingiremo abandi ahubwo murakoze cyane. Reka rero tugushimire warakurikiranye BTN TV ni ikiganiro uruhare rw'abavuzi gakondo mu muryango nyarwanda twari turi kumwe n'umuvuzi gakondo ariko wita mupfumu witwa mupfumu niko yitwa. Ubwo rero ushaka gupfumuza nta n'ubwo nimero ngiyo reka rero nkubwire ko nari Jonathan twari turi kumwe n'umutumirwa w'umuganga w'umuvuzi gakondo mwese tubabwira ngo mukomeze mukurikirane ibiganiro bya BTN TV n'ubundi birakomeje tugumeze kubana na hamwe gitondo n'ubundi mu kiganiro Morning Live nge nari Jonathan umuvuzi gakondo nari kumubwire ngo ciao ciao. Murakoze cyane.